Man. Jude uramuzi? Judy ndamuzi man. Aha mfite ifoto ya Judy rero, reba, mwumva, mfite ifoto ya Jude, ngagira n'indi ya Nyambo. Ari Jude na Nyambo, umbwire uwo watora. Sha man, reka ahite mubwira, ngiye natora Nyambo man. Nyambo. Ko mbona ka Jude ariko keza. Reka Judy, Judy umva nkubwire. Judy niwe mwiza ariko. Oya, Judy nubwo ari mwiza. Judy nubwo ari mwiza. Sha nta bwiza afite ubwiza ariko nyine Judy reka nta kirimo. Nawe yasekana neza. Judy ariyemera man, Judy ariyemera. Oya none se kwiyemera nicyo cyatuma wanga umuntu? Yego wakintu. None se reka mbanze nkubwire, hari igihe twigeze guhurira hano ruguru. Aha ngaha mfite Bwiza na Knowless. Hari Knowless na Bwiza bakubwiye ati utoremo umwe, wenda sinzi, wenda niba utwaremo umwe. Sinzi icyo wamumaza ariko utwaremo umwe. Watwara nde? Bwiza na Knowless watora nde? Ujya ubareba dore ukuntu bimeze n'amasura, wenda utagira ngo wenda ngo ntabwo ubibona neza. Aha ngaha njye nahitamo Knowless wakintu. Weri ku isi umuntu Knowless. Weri ku isi umuntu Knowless. Knowless cya mbere asa Nyambo, banze rero Kanyambo man, Kanyambo ni keza wakintu. Niyo mpamvu nahereye kare nzomunga ndebe amafoto nyine nyakurura. Numva ngo ndebe, wenda ndebe kuko niba ariko Jude arusha Nyambo, arusha Jude ubwiza mwana. Arabumurusha wakintu. Icya mbere Nyambo ni mwiza. Afite inyo. Uri kumva? Nyambo afite inyo. Uri kumva afite ikibuno, nawe afite ikibuno wa mumwe nka Marina. Uri kumva? Ni inzobe rutuku. Sibyo, arahiye kandi ni n'umwana mwiza, aritonda. Uri kumva niryo tandukanye nyine rya Judy nawe tu. Ariko ntiyiyemera. Ariko ngo bura Knowless aseka neza man. Icyambere aseka neza, afite ishinya y'umukara. Kumva ngaba icyambere ni n'inzobe. Reba Bwiza uburyo ari igikara man. Bwiza ni igikara. Bwiza ni igikara. Mpaye nka data. Knowless we ni inzobe rutuku. Ubu ngumva ngamfite uwa mbere ni Marina, uwa kabiri ni Aiways. Shamani nawe uri kugereranya ibintu bitagererekanye. Oya, Aiways na Marina banza ugereranye nyine Marina na Always. Uri kumva? Reba Marina. Uri kumva Marina icyambere ni umukobwa mwiza, afite ijwi ryiza. Uri kumva? Wenda ntabwo nshatse gusebya wenda Always. Uri kumva Marina ateye neza, afite ikintu bita ikibuno wakintu, afite inyo byaganje. Uri kumva ni n'inzobe, aseka neza. Bivuze yuko uwo watura ni Marina man, ntabwo uhita ubyumva Marina rutuku. Ariko nyine w'abapampe ni umukecuru nawe fata ni nkuko nawe reka ahite mubwira, ni nkuko nawe bakugereranya wenda na so nyine ngiye namwangiye tu, afite ibintu by'ibitetuwaje kandi ibintu by'ibitetuwaje ntabwo mbikunda. Wenda Marina ashobora kuba afite dukeya ariko tutagaragara. Noneho aha ngaha mfiteho n'andi mafoto. Urumva Ketchup uramuzi? Ketchup yenda muzi, kina filime nyarwanda. None undi nyine wa pampe uramuzi? Hari Ketchup na nyina pampe. Oe Ketchup na nyina pampe. Nawe kweri banza ubwire, urafata umwana w'urubyiruko umugereranye n'umukecuru ushaje kuriya. Banza urebe nyina w'abapampe, banza urebe uburyo ashaje. Arashaje se? Arashaje ni umukecuru. Kandi bavuga ngo afite ku isi. Kandi bavuga ngo afite imyaka 21. Reka pfu bako gicecuru. Nyina w'abapampe ni urukecuru. Ni umukecuru. Ni umukecuru. Nyina w'abapampe. Njye naramubonye uko nguko yari. Hello guys, nizere ko mumeze neza. Aha ngaha mbazanye mu jene bita Insoro. Insoro Empire. Insoro Empire. Insoro Empire. Yes, kabisa. Tugiye gukora aga challenge gatoya cyane ku bantu nyine b'abarasta, kandi nabizi nawe uri umurasta. Yewe ndi umuhanzi wakina, ntabwo ndi umurasta, njye ndi umuhanzi. Ariko n'ubundi umurasta n'umuhanzi n'ubundi master n'umuhanzi n'ubundi byose ni kimwe nyine. Oya barasta umenye ko bari ba Bobo wakina, kandi njye sindi Bobo wala. Njye ndi umuhanzi. Bivuze ko ari umurasta n'umuhanzi. Njye ndi umuhanzi ntabwo ndi umurasta. Ni umurasta asaba ameze gute? Umurasta urambona na dreads. Ubuze njye ndi umurasta. Wewe uri hafi kuba rasta wakina. Ntabwo ndi rasta. Tubikora aga challenge gatoya nyine. Nareba iki? Ngiye kujya nkwereka amafoto aha ngaha muri telefone yanjye. Nguhitishamo nyine nawe ukurikije ukuntu ubibona. Urumva aha ngaha mfite amafoto menshi cyane, turahera ku ifoto urumva. Urabona, urumva? Ahangaha mfiteyo ifoto ya Bwiza na Knowless, ariko Knowless nyine urumva nyine ngenda guhereza urugero nyine, sinzi wenda niba barashatse n'abatarashatse, ariko njyewe ndaguhereza amafoto urajya umbwira ati gutya na gutya, ariko ukurikije amagambo nakubwiye. Ahangaha mfite Bwiza na Knowless, hari Knowless na Bwiza bakubwiye ati utoremo umwe, wenda sinzi wenda niba utwaremo umwe, sinzi icyo wamumaza ariko utwaremo umwe, watwara nde? Bwiza na Knowless watora nde? Ujya ubareba dore ukuntu bimeze n'amasura, wenda utagira ngo wenda ngo ntabwo ubibona neza. Ahangaha njye nahitamo Knowless wakira. Weri kwisemo Knowless, weri kwisemo Knowless. Knowless cya mbere aseka neza, nawe uriya nayo irangiye ngo ni Bwiza wakintu. Nukuri. Ntabwo uganira neza, ganira neza. Nyine banza urebe, njye nahitamo Knowless wakintu. Wahitamo Knowless. Reba ishinya n'umukara. Uzabaze nyine nta kibazo, Knowless niwe wahitamo. Ubwo umbwiye ngo umukunda iki? Knowless se? Knowless aseka neza man, icyambere aseka neza, afite ishinya y'umukara. Kumva ngaba icyambere ni n'inzobe, reba Bwiza uburyo ari igikara man. Bwiza ni igikara. Bwiza ni igikara. Nka data. Knowless we ni inzobe rutuku. Ubu ngubu ngo aba ari kukumva byagenda gute? Aba ari kukumva nyine, ari gukurikira ikiganiro byagenda gute? Ari Knowless cyangwa ari Bwiza? Bwiza nyine ngagutya mubwiye ngo ni igikara, aba ari ngo kukumva byagenda gute? Akaza akakubwira ati gose nsoro ibintu wakoze ntago ari wamusubiza ngo iki? None se kari Imana yamuremye wakintu we? Uko Imana yamuremye. Ntago najya guhakana uko Imana yamuremye. Sinayo gusa ari nandi mfite. Nyereka undi, nyereka undi. Ahangaha mfiteho urumva, ahangaha mfiteho uwa mbere ni Marina, uwa kabiri ni Highways. Shamani nawe uri kugereranya ibintu bitagererekanye kaka. Highways na Marina banza ugereranye nyine Marina na Always. Uri kumva? Reba Marina, uri kumva Marina icyambere ni umukobwa mwiza, afite ijwi ryiza, uri kumva? Wenda ntabwo nshatse gusebya wenda Always, uri kumva? Marina ateye neza, afite ikintu bita ikibuno wakintu, afite inyo byaganje, uri kumva? Ni n'inzobe, aseka neza. Bivuze yuko uwo watura ni Marina maye, ntabwo uhita ubyumva. Marina arateye wakintu ntahuriye na bivuze yuko ukunda abakobwa b'inzobe. Ewe byadanje wakintu. Noneho umukobwa useka akazana torotoboro ngo ni udufosete. Nawe aratugira. Mwemera ko bashobora kuba dufite wakintu, hari indirimbo yo nabonye mbona arasetse turiya tuboro turapfumutse. Bivuze yuko iki mukundiye ni ikihe? Ni udufosete. Turiya twonyine tw'umukundiye uvuga ati Marina niwe nahitamo. Marina niwe nahitamo. Udufosete n'inzobe n'inyo. Ikibuno cyane cyane Marina. Marina afite ikibuno bro. Nawe uriya naba Always nyine. Kandi cyambere Marina wenda Always ikintu nyine ngiye namwangiye tu, afite ibintu by'ibitetuwaje, kandi ibintu by'ibitetuwaje ntabwo mbikunda. Wenda Marina ashobora kuba afite dukeya ariko tutagaragara. Noneho ahangaha mfiteho n'andi mafoto. Urumva? Ubwo Highways uramwanze, Bwiza uramwanze, ukunze Knowless na Marina. Ahangaha mfiteho n'andi mafoto rero. Urumva? Abangaba bo nta nubwo ari abahanzi, ariko ni abarasta nyine, n'ubundi nabo nuko bakina filime, ariko n'ubundi nabo nyine birasa ngaho ari abahanzi ko ariko bakina filime bose nyine bo, ariko nyine abahanzi n'abakinnyi ba filime bose bakora ibihangano bimwe man. Judy uramuzi? Judy ndamuzi man. Ahangaha mfite ifoto ya Judy rero, reba, urumva? Mfite ifoto ya Judy ngagira n'indi ya Nyamba. Ari Judy na Nyamba. Umbwire uwo watora. Shamani reka ahite mubwira. Ngiye natora Nyambo man. Nyambo. Ko mbona ka Judy ariko keza. Eka Judy umva nkubwire. Judy ni wawe mwiza ariko. Oya Judy nubwo ari mwiza. Judy nubwo ari mwiza. Sha nta bwiza afite ubwiza ariko nyine Judy reka nta kirimo. Nawe yasekana neza. Judy ariyemera man, Judy ariyemera. Oya none se kwiyemera nicyo cyatuma wanga umuntu? Yego wakintu. None se reka mbanze nkubwire, hari igihe twigeze guhurira hano ruguru nyine. Twigeze guhura siduhuye, situmusuhuje arangije atwegeraho sha abiryaho amane sha Judy ariyemera byadanje. Judy Juda ariyemera. Juda ariyemera. Bivuze yuko nicyo wamwangiye. Nicyo namwangiye, nubwo ari mwiza Juda ariyemera tu. Ntabwo ari kuri level nyine, nubwo nyine nari kuri level yiwe cyangwa nawe atari kuri level yanjye, ariko ariyemera tu. Kanyambo banze rero, Kanyambo mani, Kanyambo ni keza agenda. Niyo mpamvu nahereye kare nzominga nyine ndebe amafoto nyine nyakurura, numva ngo ndebe wenda ndebe kuko niba ariko Jude arusha Nyambo, arusha Jude ubwiza mwana. Arabumurusha wakintu. Icya mbere Nyambo ni mwiza, afite inyo, uri kumva? Nyambo afite inyo, uri kumva? Afite ikibuno, nawe afite ikibuno wa mumwe nka Marina, uri kumva? Ni inzobe rutuku, sibyo? Arahiye kandi ni n'umwana mwiza, aritonda, uri kumva? Niryo tandukaniro nyine rya Jude nawe tu. Ariko we ntiyiyemera. Ariko ngo buriya ngo Jude ni umuntu ngo ni mugufi, nibyo koko? Sha Jude ni urukuri wa kintu, ni uruce. Nibyo cyangwa ni bya byo kubisebya abantu nyine? Ntabwo ari ukumusebya, Jude ni mugufi. Ni mugufi kuko urabizi? Ni mugufi. Reka nkubwire n'abandi rero, ariko ni tubiri challenge tubiri twonyine. Undi ariko Ketchup uramuzi? Ketchup yenda muzi, ikina filime nyarwanda. None undi nyine wa Pampe uramuzi? Hari Ketchup na nyina Pampe. Oe Ketchup na nyina Pampe. Nawe kweri banza ubwire, urafata umwana w'urubyiruko umugereranye n'umukecuru ushaje kuriya. Banza urebe nyina w'aba Pampe, banza urebe uburyo ashaje. Arashaje se? Arashaje, ni umukecuru. Kandi bavuga ngo ku isi. Kandi bavuga ngo afite imyaka 21. Reka pfu, bako gicecuru. Nyina w'aba Pampe ni urucecuru. Ni umukecuru. Ni umukecuru. Nyina w'aba Pampe. Njye naramubonye uko nguko yari yaje gushutingira nyine muri quartier tu. Yaje muri shuti y'umujama wanjye tu. Ariko nyina w'aba Pampe ni umukecuru, nawe fata ni nkuko nawe reka ahite mubwira. Ni nkuko nawe bakugereranya wenda na sogokuru wawe. Uri kumva? Ni nkuko nawe bakugereranya na sogokuru wawe. Man. Nta kibazo. Nabo batwumva. Nta kibazo nawe niba yiyemera agabanye kwiyemera, kuko n'ubundi ntabwo nese ubundi abafana umuntu wese aba umusitari bitewe n'abafana nyine bamukurikira iki, kuko ushobora gusura boro bitewe n'ubwiyemezi nyine wiyemera ku bantu n'ubundi ndibakureba. Ubu nta kibazo nyine no kuzamubwira nyine akareka kubwiyemeza, kuko ubwiyemezi n'ubundi nanjye naje gusanga atari bwiza nyine tu. Kabesa byagomba kwisubiraho aho ngaho, ni nk'iyo manuro nyine twamuhereza tu. Ubwo rero guys, reka tu challenge yacu reka tuzigarukize aha ngaha, tubashishikariza gukora subscribe, comment, like. Niba wakunze n'ikiganiro ugomba kukireba ukagisoza, kuko tuba twavuze utuntu twinshi twiza. Ntiwibagirwe no gutanga ibitekerezo byawe runaka nyine, ikintu cyose wenda byanaza gufasha mu bindi biganiro by'ubutaha. Ubwo rero reka tube tubasezeye, ciao ciao.